muzika ni ikintu kingenzi mu buzima bwa muntu. Kuko nk'uko abashakashatsi babigaragaza, bagaragaza ko muzika ni kimwe kigize ikintu gikomeye mu buzima bwa muntu. Ndetse vuba aha ngaha abashakashatsi benshi bagiye bagaragaza ko n'ibimera cyangwa se inyamaswa nazo iyo zumvishe muzika zimererwa neza, zigakura neza cyangwa se zikenewe umusaruro ukagenda neza. Linked TV yaje kugira ngo iba irusheho kugenda iba amateka amwe n'amwe ku bahanzi bakomeye. Uyu munsi twabahitiyemo uwitwa Koffi Olomide. Benshi twagiye tumukunda ariko tutazi uwo ari we. Ubundi se ko twese twibaza Koffi Olomide ni umuntu ki? Nk'uko twabikuye mu binyamakuru bikomeye, Koffi Olomide ubundi amazina ye bwite yitwa Antoine Christophe Agbeba Mumba. Akaba yaravutse ku itariki 13 z'ukwezi kwa karindwi mu 1956 ahitwa Kisangani mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ababyeyi bamubyara ni Aminata Angelique Muyonge na Charles Agbeba. Twavuga ko ni umwe mu nkingi za mwamba z'umuzika muri Afurika ndetse no ku isi. Uyu Koffi Olomide akiri umwana muto ntabwo ashoboraga kumenya ko cyangwa se ntabwo yagaragaza ko ashobora kuzabamo umuhanzi ukomeye, ariko kuko yikundiraga gukina umupira w'amaguru yatangiye kwiga. Abo biganaga bose babonaga akavuga ngo umuntu azaba ari umuntu ukomeye mu mupira w'amaguru. Twavuga ko mu bahanzi babayeho ku isi tagize amateka meza mu byerekeranye n'ubwenge arimo, kuko mu myaka 18 gusa yabonye impamyabushobozi ya kaminuza yayikuye mu Bufaransa muri Université ya Bordeaux. Mu kugaruka mu gihugu cye yakomeje akora umwuga wo kwandika indirimbo. Bamwe mu bahanzi bari bakomeye icyo gihe batangiye kumwitabaza kugira ngo abandikire indirimbo. Si ukwandika indirimbo gusa, kuko yaje kuyikorera itsinda rikomeye ryitwa Quartier Latin International. Impamvu yari se international cyangwa se mpuzamahanga, kuko niho abahanzi benshi bagiye bamuca mu ntoki akabateza imbere. Umwaka wabaye umwaka mwiza kuri Koffi ni umwaka wa 2002, kuko ari wo mwaka yagize ibihembo byinshi ahabwa mpuzamahanga. Ni ibihembo bine. Icya mbere yagihawe ari umuhanzi ukomeye muri Afurika yo hagati, iya kabiri ayihabwa ari kubera amashusho y'indirimbo ye akaba ariyo ya mbere muri Afurika, iya gatatu ahabwa ari umuhanzi wa mbere mwiza mu bagabo muri Afurika, ya kane akaba ariho yabonye igihembo cya mbere yagihawe n'abakemurampaka. None 2005 ahabwa igihembo kuko ari we muhanzi wagize ibihe byiza mu mateka ye ya muzika. Shuti bakunzi ba Linked TV, tuzakomeza tubagezeho igice kabiri cy'iki kiganiro. Mwari kumwe nanjye umuvandimwe wanyu mukunda Tiyentone niyo yita.